Kayitesi, Kayite, ku mwana agira Kayitesi byabaye Kayitesi. Ubundi uri kunyabiriza. Oh my God. Ni wowe mbwiye, hari undi uhetse se? Ubwiye papa wawe. Tuvuge ko hari undi uhetse aho inyuma se? God, bro. Ni wowe mbwiye, hari undi uri hano se? Nari navuga kumbwira ngo ari wowe wambyaye. Iyo ubireka se mwana wawe. Ubwo nibwo mugegana mugira n'agakungu nibwo batangiye. Ni wowe nakurikije, nawe niko wari umeze, niko wari umeze. Kubona kwica, njye guca kuri ba bakobwa mugendana, ukabona ucarasharasharashara muwo mwizanisha cyangwa kubwigaho. Nawe niko wari umeze reka. Turashize none. Wa mwana, ubwo dore ko ari akazi kanjye kuyakodesha nyine, ushaka umukiriya ni muri ba bakobwa bawe mugendana, nimba ntabwo wakobya. Kuyarya se, kuyanywera inzoga turasangira. Se ubu kumenyera icyo kwambara. Njye se ntabwo. Bigaho kabisa, reka ni ukubigaho. Muratwigaho se? Twe turi amazu, turi amashuri. Ubwo mugirana kabisa. Reka ye. Ariko ubundi bigutwaye? Kumubwira na so uzi umwana muzima ugomba gufata Wari neza. umushaka umuntu ushaka? Eh, hari umukobwa tugendana wambwiye ngo ashaka. Ugomba kuba ari umwana muzima wanamukaga. Yarambwiye ngo ubanze uzana umubwire n'amafaranga, yumve nimba yayijyamo. Wegera umubwire ngo inzira ahari, undi naza yifata. Okay, ndaza kumubaza nta kibazo. Nyarukungu muzane kabisa amere neza, ubu ndamushaka nonaha. Ndaza mukubaza. Ese nubona ko inzara imeze nabi cyangwa ntabwo uyibona, genda yibona. Inzara si wirirwa unywa amayoga, ubundi nubwo Agomba tutazi. agomba gusoma kamwe, utasomye kamwe agomba kureba. Gasome nzoga. Nukubwira se. No kutagusuzugura ni igihombo. Okay, ngaha tubereke, ngaha tubereke kariya kazu ndebe niba. Ariko umenye ugomba kugabanya, uzongera njya kumbwira ibintu by'ubusa nk'ibyo ngibyo. Ugigende we. Sindamuka nkuzanye mukananirana. Urabubire. Winyaruka kabisa. Eh, ubibona se? Reka nzajya kumuzana, uramuka umunanira. Viye, dore nguyu wa muntu ndamuzi. Inzu Haruna gutumye. Ntabwo amaze ngo umuntu ushaka inzu bakubwira ngo nzi umukobwa w'inshuti yanjye ushaka inzu, ukambwira ngo nijya kumuzana. Yego, nagutumye umukobwa, siko sinagutumye umudamu. Kuba ari umudamu bitwaye iki? Nagashaka inzu se. Kuba hano wa mwana, nagutumye umu Icya mbere ni amafaranga. Oya, amafaranga y'abagore ndayazi. Ibi ni ibibazo byaha, ubu ni amahoro nahita ngira. Kwiyemera kwawe bizagukoraho. Musubizeyo kabisa, akabu ntabwo. Ubwo bwiyemezi bwawe kandi. Abo bagore ndabazi nabi. Ubwo si umugore nayivanye bakudu yandembeje imisumari atera ku mazu, ubu nta kigenda cyabo, ubwo ushaka umuntu muzima. Ubwo uri kwivuga kuko uzi ko inzu zose wazitobaguye. Urimo urahanikamo ngo ibiki n'ibiki. Abandi bo murahanika. Aya, dore uriga muri amada, uzanye umwana atsakurize. Bitwaye iki? Ndi kwumvira radiyo, n'ibyo ntabwo byabaye ibyo. Wowe urimo urasakuza uhonda amazu usa n'undi uvuga ngo uri gusakuza. Rega n'ayanjye ugomba kuyahonda. Reka ye. Wantegeka wose. Barakaguhonda mu mutwe. Ayi, nikubwira so akuzi uri kunseka imbere y'umudamu. No kutagusabya ni igihombo, ariko urabona inzara itisha umuntu ngo nagashaka nagushaka abagore se ushaka abagore. Amafaranga urayemera cyangwa ntabwo uyemera? Ntayo nemera. Kuki watumye njya kumurusha muzana? Nagutumye umukobwa wa mukobwa we. Umukobwa kubera iki? Mugenzi wawe. Kubera iki umukobwa? Niyo mpamvu nanze agakungu kanyu ko kugenda mu ngo z'abandi. Navuze ukajya uzana umukobwa mugenzi wawe, muzaze mukinira hano. None uzanye umudamu, uzakina mute? Uzakina mute? Niyo mpamvu wasaze wowe. Ayo, ntagende kabisa, nta. Abakobwa baragushajije, nyamara njye ndimo ndabibona, ndi kubibona. Oya, winumbwira utakwanga. Ndi kubibona. Imbere y'umudamu. Ndi kubibona. Gusuzugura kubi. No kutazi gusuzugura ni igihombo. Oya, nimumujyane, muve mu maso, muve mu maso. Ndamujyanye, ariko ntuzongere kumbwira ngo nkuzanire undi. Muve mu maso kabisa. Nta wundi nzazana. Eh, muve mu maso. Mwihorere, nta wundi azabona. Umva se, kugera wivumba se, nta no kwinginga. Nta no kwinginga. Garuka. Ase urivumbura ukagenda utamenyinga nawe gupfuka mu. Kwinginga kandi wabyaye, amafaranga se si wayazana abagore ushaka? Dore ni wari umujyana. Ubundi wari usaza, ubundi. Ntiwajya wumvikana. Turashize none. Nari nzi ko agiye gupfukama akinge nk'umuntu ukeneye. Aragupfukamira se uri imana? Agiye kuza akamfukamira. Ndabona kasheze kamubone kubaha inzu. Kasheze cyane. Itanga cyangwa ubireke. Rekana n'uwo mwana kuko ndabona yasheze. Twivuganire, ntabwo twavugana hari umwana. Nta kibazo. Reka nigende, nuramuka utamuhaye inzu Jya mu nzu ntuzongere ndaje. ujye kunsakuriza. Nararumbije kabisa. Nzarate inzu n'iriya urayibona imeze neza, urambwira amafaranga se yakubwiye se? Nawe yambwiye ikodeshwa. Uyu ni senkani, ubwo yishyura amezi 2 ngo ni 100. Nayireba se? Dore n'iyo ngiyo umusore ayireba kandi yegereye, reba neza we, ntabwo ari ngombwa winjire mu nzu, ishyura amafaranga, ishyura amafaranga. Rero umuntu yishyura ibintu atarebye. Ishyura amafaranga sha, abantu turaba. Umuntu se yishyura ibintu atarebye? Oya, yishyura amafaranga ndakwereka mbere nyuma. Oya, uramanza unyereke ngende. Dore ngiyi, ariko simbwiye ngo winjire, ndakubwiye. Oya, ndinjira ndebe. Ujya kureba ntabwo ari umusore uyibona. Nanjye ubwo ntabwo ndi buyishyure. Abantu babaye baturi ngaho inzu urebe urebe, urabona ko mba nararekeyeho n'akarido mwiza. Ndabona inzu ari nziza, isigaye no kwishyura. Kabisa, amafaranga rwose wayiyumvishe se? Nayumvishe, ariko turagira ngo amasezerano. Amasezerano ariko Nanjye ari utuntu ngombwa ngo kukubwira bw'ino nzu. Nta kibazo wambwiye. Ye, icya mbere ujya kangahe ku munsi? Kabiri. Abarya gatatu, kuko waryaga kabiri abaga muri ino nzu yarapfuye, bishwe n'inzara. Oya. Ntabwo uzapfa. Nzaba. Ngatumvikana. Icya gatatu, uri borosa, ugira uburoso? Cyane. Turumvikana. Icya kane rero ari iki: ugira imbabura zingahe mu nzu? Imwe nkanyumvira kweri, uzaza unize utese. Mutiza se sinzaguha amafaranga uzagura iyawe. Urumva amasezerano ni ngombwa ko tuyagirane kabisa. Aha. Ufite umwana mwiza. Ufite abana bose bari. Umwana utuka ntanamushima. Ubu se kudateka? Si turi saa sita se? Turi saa sita kabisa, mujye mugira muteke. Jya uteka ibyo bintu, niyo mpamvu nanze kuguha inzu yanjye. Ubundi se niwe ugena amasaha umuntu atekera? Akabibona ko watetse, reka nsigaye mbona utuntu. Icya mbere cy'uko Ugasanga si uko bakwishyuye. Oya, icyo mfa oya, ntabwo ibyo bintu byavaho, ugomba gutekera isaha nakubwiye, si ubwe kabiri ku munsi ubwo wabwiye uteka. None si ibyo birakureba, nateka ntateka? Reba nyine upfiriye mu nzu yanjye utateka. Cyangwa se Ubwo kuba kuguha amasezerano ngo sinabikubwiye mu gitondo kutiborosha, nabikubwiye uza hano ugomba kwiborosa. Abana bararira, umukobwa wanjye ushobora kumutera bwaki kandi ari ikibare ngiki cyo kwiboroserezamo, kutiborosa. Niboroshe ukiryamye. Kwirukana. Nsubiza yanjye, ubwo uransubiza yanjye nta kibazo nigera. Ndagusubiza, ndagusubiza kabisa, ubu ukabyuka utiboroshe, basi mbabura urayifite? Ndayifite nyine. Wimuka ko nawe wazanye. Ntarayimukanye. Uje kubwirirwa mu nzu yanjye cyangwa uzi ko nzakugaburira, witonde, witonde kabisa. Ayayaya, uje kuruhira iwanjye. Nigeze nza kukugabuza se? Wewe uri mu bantu ngiye kwirukana. Nta kibazo, nunsubiza yanjye ndajya gushaka inzu ahandi. Aya ntaho byaba ari byo, reka nkureke uno munsi wa none, siko nta kibazo. Izuba ryakwica abantu. Umeze neza se? Ruriya rusaza mumeranye neza? Ruriya rusaza rugira ishyari ngo abantu ngo biririye ngo nirwariye, uzi inda yarwo rwirirwa Ahubwo abantu rurahagura. bajye bateka ku saa sita mbura ku mugoroba, ibyo se? Rwirirwa rurahagura inzoga ngo ruba rukeneye kurya iby'abantu, uziko na soni rugira ruba rwanze guhaha rukajya mu nzoga ngo mwabaye, reka nta n'isoni, uziko ruriya rusaza nta soni rugira. Umva, njyewe uriya musaza arandembeje kamere. Ba rero wa mukobwa, uriya musaza arandembeje. Amezi yanjye 2 ntaca ndahita nigira. Abantu bariye saa sita ngo kumubwira ngo biboroshe. Bakurambese wazanye mu rwaso. Gukodesha ahandi. Wagisaza nawe ubwanwa bwawe kuko abantu badakodesha utazishyura. Kabisa ni ukubirukana mwese, niko niko. Uratwirukana se n'umwana wawe uramwirukana? Akakora mbera mu nzu. Yarazanye mu Ntaho abazi se afite yarazanye uburenganzira bwo kuba. Turashize none. Kabisa oya, ndamwibuka. Ubundi se wowe warambyaye uko mubona bitewe n'ubugabo ubuvuga ruba rwiyangaritse ko. Namukwigisha akanga. Ndaza kugaruka usubize amafaranga yawe. Ah, ugaruka iki? Ko mwabaye.